icyuma yakimuteye akirekeramo umukobwa ariruka yirutse turamufata icyuma kimuteye tumufatiye hari yiruka icyuma yakimurekiyemo hano umukobwa n'icyo bapfa umukobwa yakitubwiye yes uri urabona uri abateye icyuma yatwaye telefone y'uriya mwana w'umukobwa wakimuteye ara amutwara telefone we yari yamuteze agira ngo ayimwake yamwiteguyaza n'icyuma ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu mu mudugudu wa Kamamana mu murenge wa Gatsata mu kagari ka Karuruma aho uyu mukobwa wari umukozi wo mu rugo ngo yakekaga ko uyu mukobwa bivuga ko ngasanzwe ari indaya yamwibye telefone ngendanwa ngo yayimufatana yamaze gukuramo SIM card akayimwima bagashwana bigatuma mukubita icyuma cyo mu mugongo icyuma yakimuteye akirekeramo umukobwa ariruka yirutse turamufata icyuma kimuteye tumufatiye hari yiruka icyuma yakimurekiyemo hano umukobwa n'icyo bapfa umukobwa yakitubwiye yes uri urabona uri abateye icyuma yatwaye telefone y'uriya mwana w'umukobwa wakimuteye ara amutwara telefone we yari yamuteze agira ngo ayimwake yamwiteguyaza n'icyuma arakimuteye none icyuma icyuma tumufatiye hano kuri jibu ni wakerekane umuyobozi niwe wagihishe nakerekane muracyeka hari ibimenyetso baba bashaka guhisha hari ibimenyetso baba bashaka guhisha nahagera akanadukubitera noneho baje nyuma yacu ni twebwe twamwirutseho icyuma uyu mwana bakimuteye kimugumamo ni ikirareshya nk'uko kirangana gutya santimetero 30 ni icyuma gishyashya gifite ikinini cy'igikara ubundi kugira ngo iki kibazo gihoshe cyangwa ibirayi ni bya byuma bihata ibirayi nicyo yari afite urumva kirapfutse gifite akantu ikintu gipfukishijeho ni umukara ni nka bya bindi bihata ibirayi uriya muyobozi wari uri hariya uriya muyobozi sinzi niba ari umuntu ushinzwe umutekano bayo ashinzwe n'umudugudu simbizi yegeranye n'abayobozi bandi aravuga ngo kiriya cyuma ntibakerekane muri kamera kiriya cyuma ntibakimuhe nibamara kukimuha umukamera n'amakuru yafata afite kiriya cyuma murakeka umudugudu hari ibyo ashaka guhisha turakeka ko hari ibyo bashaka guhisha bashaka kugira ngo bahishe amakuru sinzi amakuru bashaka guhisha hariya twumva ko bafata icyuma yari afite amaze kumutera kuko akimuteye tureba hanyuma umukamera n'umuntu w'amakuru atanga amakuru yuzuye kuko nyakira cyo bashaka kugihakana ageze mu buyobozi ashobora guhakana ko hateye icyuma kuko icyuma bamaze kukigura kuko gifite muri rupapuro hariya njyewe ubwanjye akimuteye ndeba mpamagaze hakurya y'umuhanda urumva ariruka turamufata hariya hirya urumva kiriya cyuma ko yari agifite kiriya cyuma yari agifite urumva umuyobozi agifite sekereta agifite gutya ku mukandara kuki banyihishe ni shebuja uriya mukobwa aravuga ati igihishe iki cyuma ubundi icyaha kiva ku mukozi wanyu uriya n'umukozi wo mu rugo wabaye igitenge wateranye icyuma kuki bagihishe atakitweretse ngo ukibone muracyeka ku buyobozi bw'umudugudu bushaka kurya ruswa bugahisha iki amakuru ntabwo bayahisha ariko iki cyuma bayahisha buriya baba bumviye shebuja buriya mukobwa wateranye icyuma bashaka koroshya ibibazo wacyari gihari twakibonye twese uyu ni umunyamakuru uyu ni we utugendera nimba icyo cyuma gihishe urumva ko kiriya gikomere cyishwe n'ibuye nimba ari guhisha icyo cyuma nakizane akerekana barimo baratwikira isura mbi n'akazi kacu ntawamenya icyo yagamije ariko ni uguhisha icyaha kiba cyabaye kandi umuntu akireba nakereka ntabwo mugongo wishwe n'ibuye nta n'ubwo ari ikirahuri cyamwishe ni icyuma kandi cyavuyemo bakibonye nakereka kiriya gihata ibirayi ni kiriya gihata ibirayi nicyo yari afite icyuma gihata ibirayi bagomba kukigaragaza kibaga inyama gihata ibirayi gihata n'ibirayi nakizane bakizane bakizane kureka urumva ukagenda ukinjira ukababaza amakuru iyo icyuma bagishyize muri karuruma hano muri karuruma
Gusa uyu mukozi wo mu rugo nubwo abishinjwa n'abaturage wahakana ko atigeze amutera icyuma ngo ahubwo iyi ndaya iriyo yari igifite bakakirwanira nyuma ngo kikaza kumwica. Ntacyo nari mfite urambeshyera. Nitwa uwasetete. Nakoraga akazi ka mu rugo. Uyu mugenzi wawe byagenze bite mwapfuye? Yaje kunyiba mu rugo na inete. Angiye kunyiba mu rugo, telefone yanjye arayitwara. Angiye kuyitwara, enje mutangiye ati wampaye telefone yanjye arankubita. Yasohora icyuma turakigwane. Tuangiye kukigwane, sinzi ko namwitaje mu byarugero gucyo ukuboko, gikita kimufata kirata kimukomeretse. Kimukomeretse rero nibwo bijya bigenze kuriya. Ko bavuga ko wakimuteye? Naga ninjye wakimuteye kandi n'icyuma nari mfite. Rero birashoboka ko mwakirwanira akakikubita mu mugongo? Turi kukigwanira. Telefone yaratwaye yari ifite agaciro k'amafaranga angahe? Yaguraga 25,000. Kuri ubu ngubu ntacyo umutima wawe ugushinja, ntacyo wicuza? Njyewe uranshinza yuko ko twagwanye twapfuye n'ibintu n'ikintu kibi. Twagwanye turangije kugwana turanakomeretse. Ubusanzwe mubanye mute nawe, hari icyo umuziho? Yazaga mu rugo ngo yari indaya, mu rugo banye yamaga ngo uriya ni indaya nureba n'abazana kwica. Noneho ngo kwari kwa mama sugira ngo yajyanye icyuma ngo ashaka kubica. Umuhungu twari turi kumwe wa mundangiye nawe yaramanjiye kumwaka icyuma, arangije kumugira n'icyuma ahita mwaka telefone. Iyo telefone mwayimusanganye se? Telefone nayimusanganye, yakuyemo simukadi. Nayimusanganya ayiha n'umukobwa ngo bari bari kumwe bicuruzaga. Iri he iyo telefone? Yari ayifite. Genda asaba imbabazi. Ni Kabarore. Kabarore. Umukobwa watewe icyuma unashyirwa mu majwi kuba yari yibye telefone y'uyu mukozi wo mu rugo wabihakana muri aya magambo. Ngo yampeshye ngo namwibye icyuma ngo namwibye telefone kandi natigeze nyimwiba ari niyanjye. Mu busanzwe ukora iki? Abaturage baje kwifatira ku gahanga ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gatsata ngo kukuba uwatewe icyuma yamaze igihe gisaga amasaha 3 ku muhanda atarajyanwa kwa muganga, ibyo banavugaga ko ngashobora kuhapfira. Ngo impamvu zibi nuko umuyobozi w'uyu mudugudu aba mu rupangu rumwe n'umukoresha w'uyu mukobwa wateye icyuma iyi ndaya, akaba ngo mudugudu yahise afata iki cyuma akagihisha itangazamakuru nk'ibyo bafataga nko guhisha ibimenyetso ndetse no gukingira ikibaba uyu mukobwa wateye icyuma uyu mugenzi we. Aha imodoka y'umurenge isuku n'umutekano yaje kuhagera irimo inzego z'umutekano zirimo daso n'abanyerondo, bafata uyu mukobwa bivugwa ko ari we wateye icyuma uyu mugenzi we baramujyana. Abaturage bibaza igituma ibi bikozwe mu gihe uwatewe icyuma yari akirimo kugaragurika mu muhanda yabuze kirengera. Icyo ni ikibazo gikomeye. Musiga umurwayi. Uwo murwayi aramara iki ku murwayi? Umurwayi ko asigaye mugatwara umuzima, umuzima mu mujyanye atavujije umurwayi. Ubona hari gukorwa iki? Hari kumanza gukurikiranwa urwaye, umuzima agakurikiranwa nyuma. Ko wakurikiranwa uriho se akurikiranwa utariho? Uwatewe icyuma ntabwo yifashisha. Noneho kuko nanafite n'uruvugiro. Iyo aza kuba ari umuntu ufite uruvugiro, aba yamanje akavugwa mbere y'uko batwara uriya. Uwatewe icyuma atajyanwe kwa muganga cyangwa ubuyobozi bwe bwamujyana kwa muganga, bivuze iki kuri mwebwe? Ntabwo indaya igihe cyose zijya zigira uruvugiro, zipfa nk'imbwa igihe cyose. Uriya watewe icyuma ni indaya? Uwatewe icyuma ni indaya ariko ntabwo zijya igihe cyose. Nta n'ijambo ajya agira umuntu ufite w'indaya. Soma, uyu wateye icyuma ni indaya ariko kuki uvuga gutyo? Uyu wateye icyuma ni indaya kandi nta ndaya ijya igira ijambo ariho hose, wayifata nk'ikintu kitagira ubwenge. Ibyo birakwiye? Ntabwo bikwiye kuko umuntu n'undi n'akazi akora kose ntabwo atunze umuntu kandi karamutunze nyine. Akazi kose ntagatunze umuntu kandi ni umwe. Natajyanwa kwa muganga murabona adashobora gupfira. Uriya mudugudu agomba kumuvuza, si ukoze biriya se?
akoze iki mudugudu narese nimba batwaye umuzima bagasigurwaye ubwo urumva atari ubikoze cyangwa ubuyobozi ni buri hari hano nase nago bari kubana ububabare bwiwe bari kwitegembya hano nase kujya abayobozi bari kwitegembya hano bashaka kuzi ibicyuho kubera iki umurwayi yatsira hano kandi abayobozi bahari batuma ari iki muri ko leta y'umwe yaje bose kuringaniza abanyarwanda buriya ni ibiki bari gukora ntabwo ari ugushaka kugira ngo uriya mwana apfe imyaka cumi n'ingahe ntibavuze umuntu bakurikirana uriya mukobwa nyuma ariko umuntu ari kwa muganga icyuma aragitsimbye ngo niyo mpamvu ahise ahisa kiriya cyuma uriya muyobozi w'umudugudu ngo babana ngo arabakorera mu gipangu ngo niyo mpamvu ahise ahisa kiriya cyuma niyo mpamvu bahise babizingitiranya ubu agiye ku murenge saa cyenda arabatashye icyo cyumba kiri barasaba iki kugira ngo uyarenganure ni ubuyobozi bwo hejuru mu buyobozi bwa muzehe muzehe aravuga ngo nta kurengana guhari agomba kuturenganura none abayobozi bo hasi baradukandamiza baradutera ibyuma bakabijyana ari abayobozi ubwo se baragaragaza iki baragaragaza iki ni igihe kigaragaza ni iki bagaragaza papi natwe abanyamakuru nimuturenganure buriya se uragenda utangaza amakuru yuko yaguye akagwisha igiti icupa rikamwica bangana uku nguku murasobanura iki nimwe namwe mujye muduvugira mujye mudukora ubuvugizi hejuru muzehe ibi ngibi ntabishaka mu gihugu cye ashaka ko umunyarwanda wese aba umunyarwanda mu mahoro nubwo umwana yarananiye ababyeyi ariko aribereho ku mahoro none se burazongera gukora bamuteye icyuma hano cyinshi bamuciye akaboko none umuyobozi w'umudugudu ariwe wakamurenganuye aribyo tuvuga yakamurenganuye none niwe uzinzikiranyije ibintu arabihije singura uyu mukobwa ahantu ahagaze igihe bahereye ngo bari kujyana kwa muganga singura ku muhanda ahantu yumiriye hariya amaraso igisebe kiri kumwe mujye murenganura abantu mutaturenganuye turahohoterwa undi mwamufunze ubwo se mukoze iki mwamanjije mukareba ubabaye mukamworohereza ububabare bakareka gufata umuzima ku murenge uriya muzima namanze avura uriya akire mubone kujya kumufunga cyangwa munamubabarira haguma ubuzima ntabwo haguma gufunga ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ntiyatwitaba tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ikibazo cy'umutekano muke muri uyu murenge wa Gatsata ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ari nacyo abaturage bavuga ko ngo ahanini ibi biterwa no kuba ubuyobozi bwaho bigenda bugura intege mu gukemura ibibazo by'abaturage uyu mukobwa watewe icyuma mu gihe twahamaze gisaga isaha yose n'imodoka y'umurenge yaje kugaruka nawe iramupakirira mujyana tutamenye aho ajyanwe kuko n'abari batwaye iyi modoka birinze kugira icyo badutangariza nawe umuyobozi w'uyu mudugudu washyirwaga mu majwi n'abaturage wakagenda akwepa itangazamakuru adashaka no gufatwa amashusho gusa ubwo twageragaho ikibazo cyabereye uyu mukuru w'umudugudu yari afite kino cyuma ariko agitwikiriye impapuro adashaka kukigaragaza ari nacyo abaturage bavuga ko nawe yakabaye abikurikiranwaho kugira ngo uyu watewe icyuma abe yabasha kurenganurwa BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valensi papi.